Ruha, Karama reba mu mabuja. kirere sinzi uko byagenze. Ni iki wanyeretse ikinyakubyara? Mutanya, itegereze sinzi icyabaye mu kirere. Ni iki se jye ko ntacyo ndora? Naringize ngo ubonye ka gacu katuruka Gibunyabugo tukamenya ko imvura igiye kugwa i Bukunzi. Wowe hagarara urebe neza umbwire icyo kiriya kimenyetso kivuga. Urabutswe se wa murabyo warabirizaga mu majyaruguru tukamenya ko umuhindo ugeze? Reba witonze ariko icyo nkwereka kiragaragara. Iriya se niya nyenyeri yahangarizaga hejuru y'ikibi iminsi umuvumbi igakurikiraho? Itegereze ukwezi na kiriya kintu cy'uruziga kikuzengurutse. Yampaye nka mbazamihigo turi Bukunzi. Kiriya ni iki se ubonye ugatangara Mutanya? Yewe urukubo rwakubye ukwezi, amapfa aracyakubye igihugu. Ubwo se urashaka kuvuga iki? Ni ukuri turacyagowe. Imvura ntizagwa nk'uko twari tubyizeye. Oya reka gukura abantu umutima. Simbeshya nyakubyara, urukubo mu kirere ruvuga amapfa azaramba. Wihanura ibinyoma mwiherekereza tugende. Ruhanga nyamara sinjya mbeshya, iryo mpanura ririya nararibonye. Ariko Mana y'u Rwanda rwose ubu tuzasonza kugeza ryari? Imyaka 2 yose duhinga bikuma, ubu tuzarengerwa n'iki koko? Ariko se nyakubyara, ko twagenze cyane turagarukira hehe? Yewe ndeka ubanza twakabije kuzinduka. Ijoro riracyaremereye, umuseke watinze gukeba rwose. Ndenyaho aha tugeze ni hehe? Ndabona ari ku musobe wo mu mayira abiri ya Bukunzi. Yewe ndenda nkubwire. Nguteze amatwi nyakubyara. Yewe ntiza umuhoro nkwereke icyo nkora. Urashaka gutema iki se nyakubyara? Ntiza yewe urakibona. Uragira ngo oya wintinza ndaba nkubwire. Baretse se? Oya wintera igihe hatagira udusanga hano. Niki rwose wambwiye nyakubyara? Oya yewe ngirira vura nteza abagenzi. Umeshe banga nyakubyara urahangayitse. Oya yewe ntiza umuhoro maze niroga umuruho. Wikwiroga umuruho wavukanye umugisha. Uri mwene Rwema umusemuzi w'abazungu. Uri mukambanzamihigo umutware w'Ubukunzi. Mane yanjirwe navukanye umugisha nzasazana umuruho. Wabyiboneye ndahangayitse. Ndashaka guhamura ntuzamvemo ariko. Niki cyabaye? Umugore w'umutware ashaka guhamura? Nta mugore utaborwa, nihera umuhoro ndashaka guhamura. Unyagiranywe n'abandi sigaho utaza guhemuka. Ngo naringize ngo urashaka umutware uzagayura. Inzara ni ya twese, inzara nta kintwaye. Naringize akantu nyakubyara. Nari ntekereje ko utinya icyago cya bose. Icyago nihariye nicyo kigiye kumpura, ndashaka guhamura. Urahamurira iki ko utari umupfumu se ntube n'umurozi? Ariko ndumva umata ibibazo nkaho ntari nyokobuje. Akira umuhoro mabuja maze wamure dutahe. Yewe wigira akantu, akanga kanjye nuko ndera umwana wundi. Ariko nyakubyara ubera arakuba kandi aragukunda. Ruha, uzaho nakuye uwera nyina mutaye ari muto. Sinari nkwiye kwiturwa ibitutsi. Yewe so guhakwa nyakubyara, njye mbona ntawe ugaye neza wagira uwo mwana. Inzara yarateye ntibigeze ugira umurumba nubwo muri agatari uwawe. Ni icyo cyinshi intege kubona nshimwa na rubanda mbanzamihigo akambabaza akanyikeye kuko bukeye akantoteza buri munsi ngo mwangira umwana. Yewe aho ntubeshyera mbanzamihigo. abo hanze ntimubizi ubu narahiye ndahisha. Nta munsi wira mbanzamihigo atantonganirije uwera. Simbyumva nyakubyara. Nareze uwera mvunika mwese mubireba, ariko ineza nagize nyiturwe nawe uko bukeye uko bwije. Natwe na mbanzamihigo iminsi ndamuzi n'umutware mwiza. Azi kugaya no gushima, azi guhemba no guhana, azi kubabara no kwizihirwa. Birantangaje kumva muvuga ibyo. Mbanzamihigo umutware w'Ubukunzi siwe mbanzamihigo umutware w'urugo. Umugabo mu ngabo, ibyishimo by'abagaragu, amizero y'ababaye, nyakubyara uramugaya. Sinkubeshya Ruha, umugabo mu ngabo mu rugo rwe ni umubisha. Yewe sigaho reka kumena amabanga, nta mugabo udatonganiwe. Mbanzamihigo ntatonganiwe gusa arantoteza. Mbanzamihigo akunda ukuri, nyirizina ry'intwari, nyirizima ararenganura. Waba ari icyo umushinja se? Yo Ruha, nukuvuze koko? Ndabivuze nyakubyara, hari ubwo wahiriwe mu ngabo yaba yaragowe mu rugo rwe. Uvuze ko nyokobuje ari umunyamafuti?
zirikana nyakubyara hari ubwo amafuti yanjye ndayazi nuko ndi nyina wundi ndere nk'abandi ndi nyina wundi ntume nk'abandi ndi nyina wundi yewe mpane nk'abandi ndi nyina wundi iteka ryose ndi nyina wundi. yewe byo sinari mbizi nyakubyara. Ruha koko birakwiye hari aho Mbanzamihigo yakwihereranye Uwera akamubitsa amabanga ntazi arantenyekize arankeka ikize. Umubyeyi aganiriye n'umwana we bikubabariza iki? Hari icyo wikeka nyakubyara? Uratinya ko baba bakuvuga se? Mbanzamihigo arabeshyera ubusa uko azakabya gukunda Uwera niko nzarushaho kumwanga sinzashyitsa umutima mu nda Uwera agihumeka. Sigaba nyakubyara wigambirira ibibi. Numva muzaba wanga amagara yawe ndashaka ibango ryo kumenesha ibanga numenye icyo Uwera abwira Mbanzamihigo nzabonaho mpera niture Mbanzamihigo n'aba ngira mpora Uwera. Nyakubyara urashaka guca umwana kuri se? Urahora iki Uwera ukangana kundohora? Ndabizi kundohore n'umwana wanjye ariko Uwera n'uwundi. Wari ukwiye kugira imbabazi nyakubyara. Simbuze imbabazi ariko ndi nyina wundi. Babarira ubuto bw'Uwera, tekereza ubwiza bwe, tinya umukunga. Uwera na Kondore ni bene Mbanzamihigo. Ruha ukunda amagara yawe? None se nyakubyara hari ubanga kubaho? Ntihazagira umenya amagambo nkubwiye wumvise? Ndabyumvise nyakubyara. Ngwino tuve hano abagenzi bageze mu mayira. Kudahamuye se nyakubyara. Tugende ntawe uhamura yugaririye ubuhanya. Ariko twari turushye nyakubyara. Ngwino dutahe nisubiyeho. Bigenze bite se nyakubyara? Ngwino nzabigenza ukundi. Uciwe n'iki se intege nyakubyara? Yampima Miranzi ya Nyamunsi arakanyagwa. Miranzi ya Nyamunsi? Umugore wari utuye mu bikombe by'ubunyabungo yanyobetseho urusyo. Miranzi ya Nyamunsi simuzi nyakubyara. Yewe ntumuzi nzaba mukubwira. Twiyanure dore abantu baje badusanga. Yewe nta bantu bumvise ni impamo z'ijoro rigiye. Ni impumeko umunsi uvutse. Ni amarenga y'izuba rije guhura ibisigaye. Nyabo ngwino ibigenda uko ntekereza nawe ukabimfashamo ubyira ntiburara. Uwera utagira icyaha agiye kuzira uruzi. Intwaro y'urukundo ni itsindi y'ububyeyi buriha nishimye. Wari waje guhamura urashaka kwica Uwera? Ubugenge bwawe burahiga ubugingo. Yewe vuga buhoro umutanya. Oya ndavuga cyane nakubonye ndakumenya ari byo uri umurozi. Ariko uribuka ko ndi nyoko buja? Dutahe nyakubyara. Nubivuga ndagucisha umutwe. Ndabizi nyakubyara. Wumvise iyo nkotsa? Ndayumvise nyakubyara. Nuko pfura uyu munsi irakurarira. Ndabyumva nyakubyara. Ngwino rero dutahe niba wikunda. Tugende nyakubyara. Iyo nkotsa irakungurira Uwera uyu munsi ngona ziramuhaga. Ifo ntinabona nyirazo gukora ibyo yaba yakuzura hanyuma nkareba ko biraziye kabisho ko yatanyire seka mana y'u Rwanda seka muhindagano hakire inzoga ushimishe nkuba na Miravyo muyishimishe gacu kacyo ko na nyina Nyirashuheri baseke bagororoke umunsi imvura yaguye bukunzi nzabatereka intango. Niko we Uwera Karame enda hano nkubwire. Niko Karame nyina ntawe yazindukiye. Simbizi natangiye gukubura yagiye kare. Niko se niki yakubwiraga ejo kumugoroba ko none gufita agahinda? Yantanganya agakeka ko njya nkubwira ibibangirira kandi yantumaga umuti ku mugezi wa Rubyiro. Umuti umeze uti? Uyu munsi ku mugoroba ndajya kumuzanira inyagaruzi. Ntugenda kubujije urumva? Nintajya yose yimukira. Ntacyo gutwara nabiguhata umubwire ko ntabishaka. Ntiyarazi ko mbikubwira. Nkubujije kujyayo umubwire ko nakubujije. Ariko rero dawe sinzi ko ntubizi mwana wanjye buri munsi mba mpangayitse ntekereza ubugingo bwawe. Dawe uzatura heho umutwaro wikoreye kubera ngewe? Humura mwana wanjye nakurwanye uri mutoya
nzabikomeza kugeza ubwo nzagushyingira ukava mu maso ya nyina ntaho. dawe ndabizi urankunda, ariko kugaragaza urwo rukundo ni kurushaho kumunteza. Witinya ndahari, ntacyo azagutwara. Ntibikwiye dawe kuba uri hirwe mu rugo rwawe, kusenya kubera njyewe. Mwana wanjye wigira impungenge, nabura n'intebe yabukunzi, yewe nahara n'ubugingo, ariko ukabaho mwana wanjye. Ndabikubwiye dawe, nyira ntaho namubujije guhirwa. Nuhora rero umumpora sinzi ko nzaramba. Uwera mfura yanjye, sinshobora kugutererana. Ntugira nyoko, ntugira nyogosenge. Muri iyi si nta wundi ufite wakurwana uretse njyewe. Ariko dawe nzapfa ndabyiyumvamo, igihe cyanjye kiregereje. Nabikubwiye mwana wanjye, nzaheba nabukunzi, nzaheba n'ubugingo, ntawe uzakunshishaho. Nyira ntaho arushaho kuntoteza iyo mwatonganye kubera njyewe. Humura ndi maso, ntugahangayike kubera ibyo. Ahubwo ndakumenyesha ko ugiye gusabwa n'umutware wo mu nkore. Ndabizi ntuzantetereza, ndabyizeye. Uzakomeza ubwitonzi ngushima. Dawe wintera agahinda. Kubwiye kugiye gusabwa urasubirwa. Niki mwana wanjye? Dawe bagiwe ko mama yaguye mu nkore. Humura ntacyo uzaba. Umutware wo mu nkore ndamuzi. Ni umugabo ntazagufata nabi. Dawe ndatinya. Iryo zina rintera ubwoba. Uratinya ndisi? Ndatinya Nyabingi. Ngo mu nkore haba Nyabingi. Kandi ngo mama yazize Nyabingi. Humura. Umutware wo mu nkore ntaterekera Nyabingi. Ako bavuga ko ntawe utuye mu nkore utayoboka Nyabingi. Humura mwana wanjye, ndagukunda sinakuroha. Mu nkore se ko ari kure cyane, nzasurwayo nande. Nzagusura. Umuryango uzagusura. Ntahaba kure hari uwawe. Nubu dahari se nzagerwaho nande ntagira mama. Mfite kwibuka umukarabu nizera, nzajya mugutumaho akumenyesha amakuru yacu, atubwira uko umerewe. Kwibuka? Kwibuka ndamwizera, nawe uzamwizera. Imico ye myiza ikwiye kumushyira mu rwego rw'imfura. Irungu rizanyica, muzajya mungeraho mutinze. Oya, mu nkore hariyo n'abandi bavandimwe muzamenyana, bazagufasha kumenyera. Uzajyayo mwana wanjye nahaguhitiyemo. Ndabyemeye. Nuko mwana wanjye. Igihe nikigera, imvura imaze kugwa mu gihugu, mbese ubukungu bwagarutse bukunzi, nzagushyingira. Ndabyumva dawe. Nuko. Uzubahe kandi ukunda umugabo wawe. Uzubahe nyoko bukwe na so bukwe. Nzabikora. Uzamenye inshuti z'umugabo wawe. Uzamenye ibintu azagushinga. Uzakunda umurimo. Uzarere neza abana Imana izaguha. Nzakurikiza inama mu mpaye. Ngaho ikomereza umurimo wawe. Ariko wibuke, icyo naguhannye ntugikore. Mana y'u Rwanda iyo nkotsi irakungurira ndi. Wera ko nikunga. Kunda ubore ko ari kwibere iyo nkotsi irakungurira ndi muri iki gikongoro. Niki? Uri mu biki? Uranshaka wiki? Numva ko mvugisha umbabarire. Numvise nkotsa ku mutima. Iyo nkotsa sigikungurira ndaba ndahandi. Nanje gushaka data buje ngo musezereho. Ujyanywe niki? Ko data ari washima mu bagaragu be bose. Narambiwe ko umugaragu biragatsindwa. Urambiwe niki? Ujyanywe niki? Ndambiwe gutotezwa. Njyanywe n'umuruho. Aho uzansinda nzagwaho. Kwibuka urambabaje. Uyu barashenye singiye kukuzira. Gukunda utabizi. Gukunda ntabikwiye. Kwibu. Ko kurankunda. Ngiye kubizira. Urazira ubusa. Urwo rukundo ntirushoboka. Uri umugaragu wa data. Urabeho ndagiye. Uretse umbwire neza. Urabeho ntandi magambo mfite. Ndagukunda kandi nzagukunda.
zikura umutwaro ntazabona aho ntura, azavunwa n'urukundo rudashoboka ubuzima bwanjye bwose. narabibonye wanyitegereje kenshi, wabinyeretse utavuze ngo usubiza ntavuze. Mbwira igisubizo cyawe niba warumvise ikibazo cyanjye. Kwibu, shira agahinda, nanjye ndagukunda. Ngukunda urukundo rudashoboka kuko uri umugaragu, kuko ngomba kumvira data. Mbega umwaro nteye agahinda. Nta yindi sano mfitanye nawe, ibagirwa urwo rukundo ukunda ugira ihirwe. Shenge waretse kumbabaza. Nyibagirwa uzongera kubabazwa nanjye. Kumugara kunyagatsindwa. Ishimira ukuri nta bupfura burenze ubwo. Ndakurenganya Shenge, mbwira iryo ushaka suye wangize utya. Niki se? Uricuza iki? Ndeka si wowe nk'iminsi yatumye umwana w'imfura ahinduka umugaragu. Urashaka kuvuga iki? Sinari guhakwa, nabitewe n'iminsi. Ko data guhatse neza, kwibuka ubujijwe n'iki guhirwa. Singa databuja, ndagaka umugaragu nari umwana w'umugabo. Ubu uri iki utaba umugaragu? Ukomoka hakomeye? Mba ndi wundi, mba nirahirwa, mba ndi intwari, mba ndi umutware. None se byakugendekeye bite? Data yapfuye hashize imyaka 10 Bunyabungu ibaye ishyanga. Data ari umutware w'Ubunyabungu. Icyo gihugu kiri u Rwanda. Nyuma se mwaje kubaho mute? Mama yabonye data apfuye, ashaka kugaruka mu Rwanda. Turi mu bwato mu kiyaga cya Kivu. Haza umuhengeri mwinshi tujyana hano tutazi. Mwagize Imana mwari mugiye kurohama. Iki cyateye mama kurahira kutazasubira inzira y'u Rwanda. Abonye tumaze kurusimbuka. Wese wageze inute. Wigira ikintu mbaza, njye nakubwiye birahagije. Nushaka unyibwirire, nanjye ubwo Afurika yayigabanywaga amasenge yaheze Ibinyabungu. Urabaho ndagiye. Uzibwire Mbanza Mihigo, hari ubwo yaba yaramenye uwo mutware w'Ubunyabungu. Sinzivuga vuba. Mfite ubutumwa bw'ibanga ngomba kubanza gusohoza. Uri intasi se? Ntabwo ndi intasi, natumwe na mama. Urabeshya uri intasi? Ndabibwira data. Ndabigusabye. Niba umuntu uzambikira ibanga. Ubwo butumwa ni ubuhe se udashaka kuvuga? Ngomba gukiza umuntu utanze ariko njye nkaba muzi. Ntibyumvikana. Wavuze ko ushaka gusezera. Uzambikira ibanga, nzakubwira. Data uje nanyemera gutaha, sinzajya kure yabukunze. Kwibo, ndagukunda, sinakugambanira. Mbaye ngiye kundora aje dusanga. Ngaho genda rukundo rudashoboka. Mbere kundo, wabaze hehe? Ntumpishe, ibyo mwavugaga nabyumvise. Ni akazi kawe. N'icyo wera mfura ya data, kuki rwose utanyizera? Urambaza iki se? Ubaye ute ko nsubiza utanyitayeho? Reka ntacyo mbaza. Humura sinabumvise niba ari cyo kikubabaje. Ariko kundo, wowe koko ubwo urishimye? Imvura yarabuze, inzara iraca ibintu, urabona hari ukwiye kunezerwa koko? Humura Shenge, ijuru rigiye kutwizihiza. Niba watinyaga Ruzagayura. Ninago nta kizabikiramiye. Imisozi yarakakaye, ibihuru byarasaraye, amasoko yarakamye. Shenge jya wizera, imvura iguye amahoro yaza imisozi kongera kwegerana. Yewe simbyemera, sinzi ko imvura izongera kugwa. Byemere, Hitler ngo yaratsinzwe. Niwe wari warishe icyoko cyacu, kubera ibisasu bya rutura yarasaga cyane ari mu kirere. Cyane Hitler hirya, imbunda ye yarahinze, umuhindo ntuzagaruka. Humura we, abavubyi barabitwijeje, uyu munsi imvura iragwa. Vanaho abavubyi n'ibinyoma byabo. Iyo bagira ubushobozi Ruzagayura ntibimaze iyi myaka yose. Humura we, abapfumu bose bafashe impinga, ngo nubuhori bukunzi Ruzagayura izatsindwa. Urankomereza ubusa ye, dore nta gicu mu kirere, ikirere kirabeshya abarebyi. Izere we, nubwo imvura itagwa ntacyo tuzaba, imfashanyo y'abibumbye izaza. Izaza si yaje, akimuhana akaza imvura ihise.
humura imvura izagwa, umuriro uhuta buhoro, amahoro ataye bukunzi. Sinshobora kubyemera ye, igihe kibaye kirekire. Ni ukuri Uwera, iminsi ni mike, igihu kigaturuka mu bunyabungo, akayaga kagahuha kazamuka bukunzi, amaganya yawe agahinduka ibyishimo. Yewe reka gutetera mu muruho. We ufite ikindi kikubabaje udashaka kumbwira? Mana y'u Rwanda rwose watabaye bukunzi, buri wese akagira amahoro. Wimbeshye we, sinzi icyo kwibuka kubwiye, mwari mwihereye muri iyi nkike ya data. Kunduho ibite siko nkwizera, nta yindi ndwara ndwaye uretse kwibuka. we kwibuka uramukunda? Ntutangare Kunduho, uriya munyamahanga, uriya mugaragu wa data, kagira inkuru. Ndamukunda, ndabirwaye ndetse ntuzabivuge ariko batazanyica, ntazabizira. Uwera urakabije, umutima ukunda umugaragu ntukwiye mwene Mbanzamihigo. Uzaceceke, data bimenye yanyica, arashaka ngo kunshingira mu nkore. None se uravunirwa iki n'urwo rukundo rudashoboka? Wowe ni umutwaro utanyakira, gusa ntuzamvemo n'icyo ngusabye. Ariko shenge, nkunda kwibuka umugaragu w'imfura, ntushobora kubinkuramo. Ngo ntabwo tujye gukora, ubu mama agiye kugaruka. Reka njye kuvoma nawe ujye gutegura. Mama yategetse ko mvoma narangiza ngategura. Noneho ujya kuvoma nanjye njye gutegura. Byose ndabikora da, niko mama yategetse. Mama arakuvunisha, nzamubaza impamvu. Uramenye ni njye mukuru, ngomba kubikora byose. Ariko shenye njye simbyumva. Ntacyo ugomba kumva, bino tugenda atadusanga hano akadutonganya. Niko kwibona, ntushaka kunsubiza ko kurahagurutse uragiye? Nibyo, ngiye gutegeza databuja musezeraho, ndashaka gutaha. Kwibu, ujyanywe n'iki koko? Urabwira Mbanzamihigo ko nkunga iki bukunzi? Igihe kirageze, genda gicyuye, ndashaka gutaha. Yewe abagaragu niko mumera koko mugirenda nyangwe, ubwo urahunga inzara? Simpunga inzara, sinigeze mburara kwa Mbanzamihigo. None se ubwo ujyanywe n'iki? Sinarinzi ko nzacyura igihe kitageze, ndashaka gutaha. Ariko se koko ubwo ujyanywe n'iki koko? Natinze hano, ndashaka gutaha ntaratiba mu nkike ya Mbanzamihigo. Yewe baba wararitaye, witangire warasandaye. Mbwira icyo ushaka mabuja, ariko none kudatuma nkubahuka. Itahire, inzara yabujije benshi guhakwa bigera guca inshuro. Guhakwa birananiye, sinzaca inshuro, uzasubira iwacu. Uribeshya, aho uzajya hose igihe mukizagukurikirana. Ariko mabuja urantotereza iki? Emera icyaha cyawe nzagororoka. Ntawe ugorora ubuhake bumaze kumwita umugome. Kutagira izina se wavuye ku izima? Iyo ntagira izina nari guhisha ukuri, simba nemeye gutaha. Ntumbeshye nta bupfura bwawe. Mabuja ntusuzugure, ndi imfura y'izina ritazwi ariko ndi imfura. Birashoboka, ariko ntacyo bikumariye, uri umugaragu. Icyo bimariye kiragaragara, kuba umugabo, kwanga umugayo, guharanira ukuri bishoborwa n'imfura. Kugeza n'ubu ko kuremera ko Uwera arusha Kunduhora ubwiza? Sintinya inkongi, sinkangwa inkota, simpunga amacumu, narayivuze kandi abisubiramo. Uwera arusha Kunduhora ubwiza. Uwera ni imfubyi, nyina yazize Nyabingi, arusha iki Kunduhora? Amurusha ko aseka neza kandi aseka ababaye. Nyina Uwera yakomokaga mu Batindi, ntiyagiraga umuryango. Genda mwene Rwema, umusemuzi w'abazungu. Komoka mu Batindi ntagire umuryango, biboneka ko wabyaye. Usuzuguye musaza wanjye, icyatwa nkunda abagabo, imfura ya Rwema, icyegera cya Mbanzamihigo. Nigitangaza. Ndakubaha mabuja, undatira umuryango, ariko ntundemere ibyo ntavuze. Urashima iki Uwera? Ko yakuza kondwa, akabyina ashavuye. Iyo atabyina n'ishyari ntabaze kwitonda. Uwera ahorana imikori n'imikungugu ku birenge. Nshima ko abihoho, udatuma karaba ntutume yisiga. Uwera afite ubusembwa, afite akasha ko mu gahanga. Uwera ubusembwa afite yabutewe na nyina wundi. Kwibu, ureruye ko kurantuka? Nta soni. Sigaho. Wirakara uri imfura. Komereka ntukome, shinjagira ushira. Wabonye utagira izina none ugiye kwiyahuza izima?
nawe mugaragu mwiza sinagashije databuja, sinamusuzuguye, sinamugambaniye, nzapfa rw'abagabo. ndabizi Mbanzamihigo aragushima ariko ibyo ntiwabyitwaza. Umugaragu ushimwa na shebuja burya nawe bari imfura. nzi ko uru rugero rw'abagaragu, nzi ko shobuja kubuze yababara, ariko ugomye wahanwa ntihabura ugusimbura. Urantotereza ko natinze mu nkiki, reka ntori wowe nahataye nigendere. Kunda amagara yawe, ngorora ndagororoka. Nta gishobora kuntangira, ndashaka gutaha. Uramutse wibeshye ukavuga ko ari njye impamvu yaturutseho, urapfa. Aho guhisha ukuri ndabinkungu z'inkware, agaca karategereje. Agaca ninde? Nawe mabuja. Kwibu urantutse ngo ndagaca, ndakwereka niba ataguca umutwe ngaye. Ndakwemereye mabuja, ukora icyo ushaka. Kwibu ntasone kunyubahuka koko. Ruhanga karame data. Ndumva Mbanzamihigo ngo natumusanye maze ndebe ko tabyara kagasuzugura. Hasoni. Ndakwitabye databuja. Niko sha wahoze mu mwanya ushize. Jewe Hari undi ruhanga mpatse uretse wowe? ni jewe databuja. Ninongera kugushaka nkakubura nzakunyaga. Ndabyumvise. Ngaho genda ubwire nkunda abagabanzanira abafuvyi bose. Ariko databuja. Ihute. Dore nta gicu mu kirere. Dore urwokotsi mu kibaya cya Bugarama. Ndashaka abafuvyi gomba ryoze ikinyoma cyabo. Ndagiye databuja. Wa mugore wese kandi we niki? Kuramutse ushoranye n'abagaragu. N'uyu mugaragu maze kuntuka ngo arashaka gutaha. Ndakubaha mabuja. Ndakubaha. Akureka nivugire, ntumbekere. Yewe yantutse rwose ibyo avuga nta shingiro bifite. Nyiranta. Karame. Aho nakwiyamiye warikiye aho kuko. Oya rwose ndakakwirabura. Kwibuka yantutse. Arambeshyira databuja. Oya yantutse rwose. Nari mutonganije bukeya. Icyo nzira nuko navuze ko Oya ntakubeshye rwose asigaye yiyenza, arashaka guhunga inzara. Nukuri databuja ndazira ko Yihaye rwose kunegura abana bawe ngo wera ntajya karaba ngo kundi uhore ntazi gukora. Yewe uyu mugaragara kabije koko. databuja ndazira ko Nanyagwa asigaye aterana nanjye amagambo. arambeshyira databuja. Reka nkubwire uko byagenze rwose. Fishika mugore we. Yewe Ndabizi uzazana ishyano. ariko wabaye ute Mbanzamihigo, igituma rwose utanyizera. Nakubujije kandi kuntotereza abagaragu. Simba toteza rwose ariko ntibagomba kuntuka. Ngaho kwiba. Mbwira uko byagenze. Wabyumviye mutware, mabuja arantoteza. Araguhora iki se? Ngo navuze kubera yitonda. Se nicyo uzira? Nicyo nzira nta kindi databuja. Ntiwabeshye. Genda ukomeze imirimo yawe. Murakoze databuja. Niko se wa mugore we. Amafuti yawe azashira ryari koko? Urabyiyemeje koko unsuzuguje umugaragu? Ntuntera igihe. Mfite ibindi ngomba gukora bitari kumva amazima. Ariko rwose undenganiriza iki? Wabuze iki? Umaze iminsi wanze ko ntumuwera umuti wo kumugezi wa Rubyiro. None nkandagije kwibuka koko. Uwera umwikuremo uzatume kunduhore. Rekera ahubwo nzemera n'ipfire. Harya ngo urwaye ikira. Urwaye uwera. Mbanzamihi, nzakora iki kugira ngo wemere ko nkunda uwera koko? Nsubiza icyo nakubajije. Iyo ndwara itakira uwera atagiye kuri Rubyiro ni iyihe? Ni indwara ki? Njye nkwerurire. Umbabuza kenshi umpora ubusa. Sinanga uwera uretse ko ndashobora kuba nyina nyine. Ayo magambo yatumwe nande wa mugore we. Waretse uwera akajya kunzanira umuti ko bambwiye ko ngomba kuwuzanirwa n'umwana udafite nyina koko. Uwera niwe mfubyi wenyine bukunzi. Uzashaka abandi utuma. Ubwo se abantu bazavuga ko mpamurike. Uraha muri ki nyine? Wakwibajije ibyo. Ariko nk'ubwo urabona ko uwera nzamugira nte koko? Urankerereza. Ndashaka kugira inama n'abafubyi. Kose Mbanzamihigo wajya unyizera. Nushaka uzeyuke, uwera ntazajya kuri Rubyiro nkiriho. Ariko rero Reka njye kubera n'abavubyi. Ubona batumyeho doraraje. Mberuha. Karame databuja. Aho nagutumye ugezeyo? Abavubyi baje bategereje n'inama isanzwe ibera. Reka nze kuvugana nabo. Ariko rero uzirikane ko mbabaye. Uretse yewe. Uretse mbanze nkiranuke nabiriye. Urabumubwira ni kare. Ruha igira hino. Ndakwitabye mabuja. Ariko ndabona databuja yarakaye sinzi ko abavubyi bamukira. Yandushya Miranzi ya Nyamunsi arakarindagira. Mabuja Miranzi ya Nyamunsi warawibuka ninde? Uwo mugore yarampimye, yaratuye mu bikombe by'ubunyabungo. Yaraguraga yiravye ingwa mu maso. Ariko se mwamenyanye mute? Yewe Mbanzamihigo yatangiye kuntotereza uwera akiri mutoya. Ntabwo rwose nguhisha. Si ubwa mbere ntekereza kwica uwera. Wabanje kumuraguriza mu bikombe by'ubunyabungo? Miranzi ya Nyamunsi yarambihije ntiyandaguriye. Yakubeshya atese nyakubyara? Yambwiye ko nzica uwera mbanje umwana warusimbutse agiye guhana na nyina. Uwo mwana sura muzi nyakubyara?
ntawe muzi narabaririje ndaheba. none se wiyemeje kinjya kubyara? Ndashaka gutuma Uwera kuri Rubyiro ukazahamutegera, ukazamuturuka inyuma, ukamuroha mu ruzi akaribwa n'ingona. Nyakubyara ibyo ngibyo ko ntabishobora. Nikunanira uzahebe n'amagara yawe. Ntabyo nzakora nishake nzapfe. Wanze amagara yawe? Nzahitamo gupfa aho kubaho ndi umugome. Urampimira ubusa, Uwera azagwa muri Rubyiro byanze bikunze. Icyo nkwemereye cyo nuko ntazakuvamo, ariko ibyo usabye sinabishobora. Ngaho genda, ndabigenza ukundi kandi urajya mu kaga kabi. Ndagiye rwose ariko umenya ko Uwera ngana kunda uruja gusanga. Neko kunduho? Karame. Uwera ari hehe? Aracyari ku iriba rya Bukunzi. Igera hino nkubwire. Ariko ni iki mawe? Ko Ruhanga agiye ababaye bigenze bite? Ndashaka kwica Uwera, nkareba ko nagira amahoro. Mawe ko Uwera yakubujije amahoro? Nta yindi ndwara ndwaye. Uwera aranyagana. Niwe unteza mbanzamihigo. Urarenganya Uwera. Kuva Ruzagayura yatera, data yagize imico mibi kubera guhangayikishwa n'ikizatunga abaturage ba Bukunzi. Mwana wa, Uwera agiye kugutanga umugisha, none uramuvuganira koko? Nkunda Uwera, nta shyari mufitiye. Wewe ikigoryi mwana wa. Uwera napfa ni wowe uzasabwa n'umutware wo mu nkore. Niwica Uwera, data akabimenya uzamukizwa n'iki? Witinya mbanzamihigo. Ngiye kumwubikaho urusyo. Ngiye kubeshyera Uwera ko yatwaye inda y'indaro. Iryo shyano rikaba ryabujije imvura kugwa. Uwera aritonda, icyo kinyoma ntikizafata. Ntawe bihakana. Ndagambana n'abapfumu barabiragura. Uwera arambabaje. Wigirira Uwera imbabazi. Reka aze koherwa muri Rubyiro ubone uko utaha mu nkore. Ariko rero mawe, sinshaka kwikanira umugisha wundi. Ariko nyumva mwana wanjye. Ni wowe nshakira ihirwe. Uwera utagira nyina, urabona akwiye kukuruta koko? Mawe ugiye kwicisha Uwera? Ntuzi ko tuva indimwe? Ntutinya umukunga? Wishidikanya, ngiye guca icyobo. Umwanzi nagitaha nzahanuza. Nzacisha akamaramahano. Tuzatsirika umukunga. None waca icyobo Imana iciye icyanzu? N'ubundi Imana iciye icyanzu nari naciye icyobo. Imana ikunda Uwera. Uko uzamucira icyobo bizamucira icyanzu. Imana nici icyanzu nzaca ikindi cyobo. Amaherezo nzica Uwera. Uribeshya mawe, ntuzarusha Imana ububasha. Imana ntizemera ko nkomeza kuzira Uwera. Urarenganya Uwera, Imana izamurenganura. Ntungambanire gusa. Umutego ngiye gutega Uwera ntuzamuhusha. Mawe, none watahurwa wajya hehe? Wimbaza ibyo mwana wanjye. Wakwirwa hehe Imana ikijije Uwera? Ntundirire mwana wa. Urwo ngiye gucira Uwera natarujyamo nzarujyamo. Kunteye ubwoba mawe, none wansiga mu gahinda. Uwera natoherwa uyu munsi, umenye ko ntazi ubwenge. Uwera arapfa byanze bikunze, kandi arapfana na kwibuka wihaye kuntuka. Ayi wowe, koko bibaye impamo. Ibikundanye birajyana. Uvuze ngo iki mwana wa? Mbabarira ndavugishijwe. Bivuge nabyumvise. Mawe mbabarira. Kundu, uri umwana mubi. Mawe urampora iki? Ibyo mishe nabimenye. Kandi uburengera nibyo biri bumukoreho. Ingona nizimusigaza uruzi ruramujyana. Mawe wagize imbabazi. Nta soni ufite kubona umwisha ko Uwera umwana w'umutware akundana n'umugaragu? Sibyo mawe, sibyo nashakaga kuvuga. Ngo Uwera araje, maze uhirwe ugira icyo umwerurira. Urambona? Kunduho. Mama ganye ngo mubwire uko mbaye. Ubaye ute? Ngira ibyago kwiriba rya Bukunzi wagacwa. Ibyago? Ibyago ki? Mbega umuntu ngo arantera ubwoba. Umuntu? We, ko ndeba ukonjuga kobana ubereye iki kwiriba rya Bukunzi? Nagiye kera kubusa none ibyanjye bindangiriyeho. Niki? Ninde muhuye? Ninde ugukanze? Byose byabaye ntiteguye. Navomaga umuntu arampamagara. Kumvise ijwi? Ryari ijwi ry'umuntu? Numvise ijwi ariko sinamenye nyiraryo. Niki se yakubwiye? Akimpamagara yambwiye ati mwana wa Mbanzamihigo, unzi utanzi ntunzi ariko ndakuzi. Umwanzi agiye kugucira icyobo, ndakubera icyanzu. Ibi ni ibiki Imana y'u Rwanda? Yewe, umuntu yamaze kuvuga atyo rero ariruka. Yari yirabye ngo mu maso sinamumenye. Mana y'u Rwanda ibi bintu biragenda bite? Ndumva ntazi uko mbaye ahubwo. Waganwe reka dutabaze.
mfata ntuva umutima undya. Yawe uwe ihangane. Intege ziracitse we. Ndatonekara umubiri wose. Ubu rwose ndabigirane. Sindagize ahubwo njye kuryama we. Ngwino. Kubw'Imana birashira. We tugende njye kuryama we. We urumva umeze ute? Numva ntangiye koroherwa. Wari wimereye nabi shenge ntiwamenye ibyabaye. Niba iki byabaye? Data yatanze itegeko ryo gukubita abavubyi bose. Reka. Nubundi baracyagorwa. Abantu bigereranya n'Imana bakubiswe, barababazwa, bagera aho basaba imbabazi. Ariko kundaho. Nubwo ko nturemera ko Imana yonyine ari igusha imvura. Kuko Imana yonyine niyo ifite ubwo bubasha kandi nizeye ko izatwumva. Nanjye ntangiye kwizera. Imvura nigwa ibukunzi, tuzasubirana ubukungu nk'ubwo twari dufite kera. Wampa imvura ikagwa ibukunzi, data agahigura umuhigo yahise, nkamwisabira kwibanira na kwibuka. We umbabarire naguhemukiye. Wowe sinabishakaga rwose ntubimpore. Wakoze iki? Nakugambaniye. Utese? Nibagiwe mbwira mama kukundana na kwibuka. Yo data we. Nkuko warikoze. Umbabarire rwose byanshitse. Ngiye kuburira kwibuka data atamwica. Uretse mbanza nkubwire. Niki? Ntunyita umupfu. Niki se? Ngaho mbwira. Ngiye kugambanira mama. Uramenye utiteranya n'umubyeyi. We ndagukunda sinabiguhisha. Ngaho mbwira numve. Mama agiye guceceka nguri yaraje. Niko we urakora icyo aho ngaho? Maraso uragira ngo nge heye. Harya ngo urashaka kumbwira ibiki? Nari nsigaye njyenyine kwiba rya bukunzi. Nuko byakubayeho ndabizi sinkeneye kubyumva. Mawe se wabibwiwe nande? So nakubaza umenye ntubihakane. Wabibwiwe se nande? Nabimenye gusa. Uze kubisobanurira so ntumuhishe uwo muntu. Simuhisha rwose. Wa mukobwa uranshaka wiki. Uko nabimenye kose nibyo. Umenye ntugerageze kubihakana. Hari ubwo wangira inama, hari ubwo nabo urinda kungisha inama se iyo mujya hose tuba twajyanye. Ariko ibyo ashaka kukubwira ubanza atari byo wumvise. Icyo numvise nacyumvise kandi sinibeshye. Mawe none waba wibeshye. Sinibeshya rwose. Yewe agakungu kanyu kazarikora. Ariko mawe wari ukwiye kureka tukagusobanurira. Reka mbave mu maso mutanza naho amagambo. Ashwida. Niko kundu. Hari ubwo wabwiye mama ibyabereye kwiriba rya bukunzi. Hari ubwo se nigeze mubona. None se byo avuga nibiki? Yabibwiwe nande? Nanjye birantangaje. Ntacyo mbizi uretse ko kwiki. Ngo kuri uyu musozi haba hari ikinyendaro cyahujije imvura kugwa. Ibyo se mama arabizi? Nibyo yashakaga kuvuga? Yaba bizi se byaba bihuriye n'ibyakubayeho uyu munsi. Hari ikindi yavugaga. Azi neza ko mwene mbanzamihigo atakwiyandarika. Ariko abapfumu babiraguye ishyano ryaraguye. Wohera iryo shyano ry'umukobwa ryihaye gukora ibidakorwa. Shenge urambabaje. Kubera iki? Ndaba nkubwira. Ariko ndabona uvuga n'ubwoba. Ndeka sinabona uko mbivuga. Ni wowe se watwaye ikinyendaro? Wimbaza. Shenge uri umwana w'imfura. Iryo shyano ntiribe ryaraguye iwacu. Hari ubwo umuntu azira amaherere. Bibaho. Ariko uwabeshyirwa yabikira. Simbizi. Mbwiza ukuri. Ndekuwera ndeka. Ninde se waguhumanyije? Shenge wambabariye rwose. Kunduho. Ni wowe none no Mana y'u Rwanda no. Mana y'u Rwanda ko kubumbigirene. Kunduho. Wararikoze? Umutima urandega. Niba uzi ko ari byo uzahunge data hakiri kare. Undi agahinda kanini. Shenge ni iki? We mbitsi ibanga ribi ndarivuga byanze bikunze. Aho kwivamo uzahunge nzaguherekeza. Nabyihanganira. Urazi nabyihanganira. Shenge ceceka nzaguherekeza. Ndumva mfite isereri. Niba ari ibyo waranduye. Ngwino tuve hano ndakubwira. Nimenyekana
ntashobora guhemukiye. ngwino yewe tujye kwiherera bariya baja batatwumva bakazatuvamo. niko kunduho Karame. mushoranye mutyo mujya hehe? Ntawe tugiye guca imikubuzo. Uwera najye kuyica nawe subira mu gikari hari aho nshaka kugutuma. Ariko mawe hari icyo nashaka kubaza Uwera. buri wese nakora icyo ntegetse. nimugire vuba muve hano dore saraje kandi ndamutegereje. ndabona ari kumwe na nkunda abagabo. abantu bo kubeshya gusa. Tangaza ye. Ngaho ugiye wa mugore we. Dore tugiye gukora inama. nari mbategereje ariko hari icyo nifuzaga kubabwira. Aha, birabatari amazimwe nka yayandi. ni amabanga akomeye birihutiwe byerekeye agaciro kawe birareba bukunzi yose. Ngaho bugiye mbanze mbona na nkunda abagabo. mwibuke rwose ntimugire aho musubira tutabonanye. Genda ndibuka. Niko se nkunda abagabo. Ndakumva mutware. Hari abakurambere bitiriwe imvura tugomba kwiyambaza urabazira? Ndabazi rwose. Dore habanza Muhindu na Muhindagano. Hagati aho nkuba na Mirabyo. Ni buryo abo bose bagahabwa inzoga bakayishyikiriza agacu ka Cyoko na Nyirashuheri. Nuvuga bazi rwose. None se kandi abo bavuvyi baravuga iki? Basabye imbabazi. Barakomeza kwemeza ko bazavuye imvura ikagwada. Abasuhuka mu babuzi badakomeza kutugayisha. Birasobanutse rwose. Mu rwazi ngari si neza. Muzito kurusha abandi. Birumvikana. Ngiye ubwanjye ndibuze kugenzura. Ntihagire undegera ko yacikana. Ariko rero mutware ndetse n'abashonje nta gushimisha abantu bose. Ibyo ndabizi. Hari abantu bamwe bitwaza ko bakomeye bakiharira ifashanyo tubona. Bamenye ko nzabahana. Abo ni akazi kawe. Barabage bifashe. Sinzongere kumva ko hari abashonje bacikana. Ibintu byihariwe n'abahazi. Rwose nzabikora uko nshoboye. Ibyo ntibizongera kubaho. Ngaho genda. Yego. Ugiye gwa kandi ugaruke hari ibyo shaka kumfashamo. Ntabwo ndi butinde. Ugire vuba. Niko nyirana. Karame. Harya harubwo nakubwiye ko yaragiye gusabwa. ntacyo wambwiye ariko nabimenye. Wabibwiwe nandeze. nabibwiwe na nkunda abagabo. sinari nzi ko babashyitsi bo mu nkore barabaranga. Barabaranga da. Umutware wo mu nkore ndamuzi. Twabanye neza nkurikiriye y'u Rwanda. Naho ibereye ishyanga kandi twigize duhemukirana. Zamushyingira. Zari byiza ariko iki? Ntabwo byumva. ibyo nagushakiraga birababaje. ntugira ngo nanjye n'ubundi. Urashaka kuvuga iki? ndabizi ntujya unyizera wibarize n'abandi. Ntibikize. reka rwose ishyano ryaguye ubukunzi. Aho wa mugore uri muzima? kutangiye kumbwira nabi se uwacece kukabyumva n'abandi. Wa mugore urashidikanya mu biki? birababaje wabivuga atabanje kwisegura yacibwa umutwe. Ariko guza ukinisha uwo ari we? umugabo mu ngabo ibyishimo by'abagaragu amizero y'abababaye ibyabaye iwe ntibikwiye. Urakomeza kumbwira ubusa ndakwirukana wa mugore we? nibyo kwitonderwa hari ubwo baba bamutera urubwa. Vuga cyangwa umve mu maso urabona aho wafatiye. ni ijambo udakwiye kumva riraniga. Urabizi wa mugore we ndakwiyamye. ni agahinda kanini. Ntikize ye mbajwe nuko wari waremereye umutware wo mu nkore. wa mugore uri inkunguzi. ntushaka unyice ariko ubimenya ubu wera aratwite. Ugize ngo iki? wera afite inda. Uwera umukobwa wawe kandi bishoboka yatwaye inda y'indaro niwe wabujije imvura kugwa ubukunzi. ntibishoboka. Uwera nibyariye. Uwera nirereye. Nyirana oya urabeshya. ntabwo mbeshya inda yayitewe nakwibuka. Ntabwo mbyemeye. Ntibishoboka. Uwera wanjye ntibishoboka. byemere nakwibuka arabizi.
oya simbyumva. burya nibyo yahungaga uretse ko utatumye mbigusobanurira. Ese nyina none waba ubeshya? Nusanga mbeshye sinzongera kwitwa umugore wawe. Genda uhamagara Uwera. Ndeba se nankunda abagabo yajya akunda kumenya ibintu. Bite nkunda abagabo ko mbona wijimye? Ntacyo mbaza mutware rwose ibintu byakomeye. Ibintu bimeze nabi rwose. Niki se cyabaye? Ye? Igira hino mbwira. Abantu bari jurutanga no ugiye kubishinzara rwose. Imfashanyo y'ibiribwa twoherejwe ntabwo yashoboye kubakwira. Imfashanyo nayisaranganije neza. Ariko abaturage ntibishimiye marenza munsi. Ngo barashaka imvura. Arashaka ikize kandi. Bakubwiye ngo iki? Uri umugabo wanga umugayo. Berwa n'intebe yabukunze. Kundi berwe n'ingabo. Ariko kurishyana mu gihugu. Sobanurira. Abavugi bararengana. Abapfumu baragoye ko ishyano ryabujije imvura kugwa ryaguye iwawe. Ngwiki ishyano ki? Ohera Uwera. Yarenze ku itegeko ry'abari b'u Rwanda. Atwaye inda y'indaro. Mana y'u Rwanda ibi bintu ndabigirane. Gukora igikwiye. Iwawe ubutware. Wawemeweho ubutware. Uwera ntabwo na kirimbi. Ijoro riravubura imvura. Igikwiye ni ikihe? Kwihekura cyangwa guhara intebe yabukunze? Wari umwana ntakiri umwana muci. Urabutandukanye nawe. Irikomeye mu mategeko agenga ababyeyi nuko byayishyana ryose. Ariko uri umutware. Tanga urugero rwiza. Uko inzu yose niwe ureba. Ibyo ntubyibagirwe. Ni munsi ishyano nabyaye urugero ruturwo n'uruhi. Urugero rw'abatware. Utaretse kuburwa ababyeyi. Yewe Ohera Uwera rwose nta kindi gisigaye. Nkundabaga uri icyegera cyanjye. Ndakumva. Aho kohera Uwera nzakwihera bukunzi. Bizavuga yuko mbanza mihigo yanze ubutware abuguranye rwose umwana w'ikikuriki. Ntubishoboka. Ariko nkuburagira ngo ngirene. Icyaha kirahari. Kirazwi. Kibangamye imbaga nyamwinshi. Fata icyemezo gikwiye mbanza mihigo. Icyambere mu cyemezo gikwiye nuko utongera kunsakurisa. Wumvise? Windakarira nakugiraga inama. Nta nama yawe nkeneye. Ugiye ndashaka kwiherera. Niba urakajwe n'inama ngo haye ndagiye databuja. Ngaho genda. Ngwe nkora iki? Ndeka iki? Nohera Uwera. Nihekure koko. Ndengera Uwera se nanjye ubutware. Uwera ni imfubyi. Uwera udakunzwe. Aho ntiyatezwe umutego. Aho koko yaracumuye. Yewe Uwera aratinze. Ngomba kubimenya ariko. Usirinde kandi. Niko. Unindisa, unindabuga ugarutse se? Nige wanje rwose. Ntabyo databuja. Nibikize. Ndagarutse. Induru ya Rwanda yabaye ndende. Babwire mu kikuko ko bananiye. Ubabwire bihangane. Ndaza kwibonanira nabo. Ewe. Ndabona n'Uwera aje. Mubaze neza mbona icyo nsubiza Rwanda. Wimpata gufata ibyemezo byihutiwe. Nubwo yaba yacumuye Uwera n'umwana wanjye. Ibyo byose abaturage barababaye. Kandi we bapfana. Ariko uzi ko ndi umutware cyangwa? Ndabizi mutware. Uzi ko ufite uburenganzira bwo guhana no kubabarira? Simbihakana. Ndafata icyemezo ushaka rero. Aho kuvuruza mutware. Uwera. Uwera. Karama. Igira hino. Mama aranyohereje ngo mbasobanurire ibyambaye. Nibyo koko nkuko yabimbwiye? Nibyo rwose ntiyakubeshya. Rekera aho ari inkoreye. Fata icyemezo gikwiye rero. Nta wundi mugabo ukeneye. Hari ikindi? Ndagira ngo mbabwire uko Cece icyo nashaka ndakimenye. Urampora iki dawe? Niki bakubwiye? Mva mu maso wakigo kiwe. Nacumuye iki se dawe? Wansobanuriye. Nkubo rwose umutware wo mu nkora azabyumva agire ngo iki. Uzamubwire ko umwana wawe yahindutse umwanda. Akamujugunyana n'isaro kundi. Nkundabaga. Sinjya nkunda ko bankomeretsa. Mbwira icyo biyemeje mbona icyo nsubiza abaturage. Genda ubabwire ko Uwera yoherwa ku mugoroba mu mugezi wa Rugo. Oya.
hinga nze mbaze njye kwibonanira nabo. Nibyo byiza ngwino wemere rwose utagira ngo ni amazina. Bariye karungu rwose. Barumviye. Ngoya. Eko njye kuko ngoya wanje ko. Igitangaza. Mana y'u Rwanda ndazira iki kigiye gutuma noherwa mu ruzi. Ndazira ko nkunda kwibuka se. Ko ntanda y'indaro natwaye. Ko atarengeshyano ryabujije imvura kugwa. Niki nacumuye kigiye gutuma namburwa ubugingo bwanjye nkiri mutoya. Use kwibuka wari hehe? Yapfuye, yahunze se. Ndamubuze ngo mubwire ko nziza urukundo rudashoboka ruri hagati yanjye nawe. Ariko sinzi engize Imana araje. Ariko nta gihe cyo kuganira, data yarakaye. Kwibuka we. Hunga. Simpunga. Hunga. Simpunga. Nitabye databuja. Ko nshaka byihutiwe. Hunga data aragushakira kukwica. Ndabizi ko sininya urupfu. Kiza ubugingo bwawe. Hunga umujinya wa data. Naberaho iki? Nazabaho nte? U Rwanda ni rugari, ntuzabura undi mwari ukwibagiza uwera. Bantekereza bidashoboka. Ntimera ko nkunda wenyine. Reka mve mbikugaragarize. Urihambira kuwahebwe. Ufite ubwenge? Uwera sindaguheba. Wintera gahinda. Mpeba natanzwe. Ngiye gutabwa muri Rubyiro. Cyavuzwe nande? Data aracyashidikanya. Abaturage barabishaka. Nkunda abagabo barabimuhata. Nirejo ndiye karunguriro. Urakora iki kugira ngo nkize? Nintagukize mfo wenyine. Urabigenza ute? Ndabikubwiye. Nimba urupfuye. Ndatanga abakohera. Ndamarira muruzi. Ntubigerageze. Reka nipfire ntacyo mfana nawe. Uranzi? Ndakuzi witwa Kwibuka. Ibuka rero. Nakubwiye ko mfite ubutumwa bwo gukiza umuntu nza atanzi. Ariko njye nkamuzi. Sobanurira. Ntacyo ngusobanurira. Urabaho ndagiye. Nta kindi. Wengo wa mutwara raje makazi. Babyiboneye mutware. Abaturage barabaye rwose. Bakeneye imvura. None nkora iki? Oherwera nta wundi muti. Sinoherwera. Nafashe ikindi cyemezo. Wabigenza ute? Niba rero yabushije imvura kugwa, ndica kwibuka mpungisha Uwera. Iyo baye imvura ikagwa, byaba ari byiza nabyo. Muhamagaza abapfumu babishoboye. Mubabaze mu igisubizo vuba. Ngiye kubareba. Buretse wumviye. Nisubiyeho buretse. Mfashe ikindi cyemezo se? Mfashe ikindi cyemezo. Kwibuka n'umugaragu wanjye. Kandi namukundaga. Nawe ndashaka kumubabarira. Ari Uwera. Ari nakwibuka. Kandi bari mu bukwe. Ko icyo ushaka ari kurengera rubanda. Ameze nabi. Namenye urukundo rw'Uwera na Kwibuka. Ngiye kubashyingira mbohereza ubunyabuntu. Siho databuja. Reka kwigagisha. Siho rwose gukingira umugaragu. Ashye. Ari ukwica umwana wawe cyangwa kumushyingira umugaragu. Wahitamo iki? Kumukingira bingayisha. Ntuca bikamesha agaciro. Ahitamo kumucegera. None icyo Rwanda rushaka si imvura? Nta kindi. Iramutse iguye ntabuze imbabazi byakubabaza. Databuja ariko urahigimye. Mbwira icyo utekereza. Agaciro kawe kaba kahuye. Agaciro si uguhana wihanukiriye. Agaciro ni kugira imbabazi yari ngombwa. Yumvikana. Ngaho genda ureba abapfumu. Babaze inzuzi, babaze urugimbu, babaze inkoko. Mu igisubizo bwangu. Ndagiye mutware ndagakubwira. Ayiwe. Uramenye. Niki Kwibuka urakora icyaho? Nari ngutegereje. Nkubwira ubutumwa. Jewe. Wowe ubwawe. Ninde wakuntumye? Miranzi ya Nyamunsi. Umuzi yese. Muza aho umuzi. Mu bikombe by'ubunyabungo. Uzaga ari taratera. Ari nke mutoya. Urinde se uri mu ntoki. Ndi imfura y'izina utazi. Nigiye kwibuka umugaragu wa Mbazamihigo. Upfana iki se na Miranzi ya Nyamunsi? Uraguze nari impare narakororaga. Yewe unteye ubwoba. Nyitegereza.
nige mwana rusimbutse nari ngiye guhana na mama. Aho kabyara we mbabarire ntunyice. Nkuhora iki? Ukize ubugingo bwanjye nzakugororera. Uzongera gusuzugura utazi? Mbabarira. Nkugize nte? Mbabarira ntunyice. Urahora iki wera wowe? Ntacyo sinzongera. Niba ushaka imbabazi jya imbere mbanza mihigo ishuri ikinyuma cyawe. Mbabarira sinamutinyuka. Ndaguhana. Mbabarira kwiba ndaguha icyo ushaka cyose. Uri umugome ndabivuga. Niba ntumvemo uragabirwa amashyo. Sinanze amashyo ariko simpisha umugome. Uzabikegera cyambanza mihigo. Ugiye kunshisha umutwe. Tuzagushyingira uhorera. Wamuciriye icyobo. Tuzagushyingira ku ndohore. Simukunda. Mbwira icyo wifuza. Jya imbere mbanza mihigo uvuga ubugome bwawe kuva yakiri muto kugeza ubu. Yewe sinabishobora nyica. Sindi umwicanyi. Kora icyo ushaka. Ndagiye ariko turabonana. Ariko mana y'u Rwanda kuki rwose ntibutse ko wera ari umwana wundi nabibwirwa bikambabaza. Kandi narenze ko ndashobora kumubyara bwa kabiri. Kuki rwose natekereje kumwica. Ewe nabeshyeye uwera narikoze nikozeho. Umwana warusimbutse agiye guhana na nyina arabivuga. Mbanza mihigo aranyica we. Ubu se niyahure rwose nkora iki? Nguriya ruhango banza ari yashaka reka mubaze inama. Mbere wa karamenya kubyara mbese kurera no wenyine n'ibiti. Ndeka Ntakwibuka mbone nyakubyara. uramushakira ikize? Databuje aramuntumye ngo amwice. Ntibarabonana. Reka da kuva muri yakwiye ko kwibuka ari wakoze ishyano twamushatse twamubuze. Yaragura miranzi ya nyamunsi arakanyagwa. Urakibuka umuhanya w'umugore? Witinda ruhanga shaka kwibuka umwica atarabonana na mbanza mihigo. Nikize abonekera ko atawe wihutiye nyakubyara. Kwibuka niwe mwana warusimbutse agiye guhana na nyina naraguriwe na miranzi ya nyamunsi. Koko nyakubyara Nyiza ica kwibuka nabonye agana rubyiro uzakugororera. Ndagiye nimubona nawe urabumukize. Kundoha ndakumva. Murabeho ndapfuye. Wikwiheba ntacyo uba. Data yafashe icyemezo cyo kunyohera mu rusi. Murabeho uzaba ari byanjye nakwibuka. Mbabarire nzi ukuri ariko ndatinya gucisha mama umutwe. Ukuri iki? Ntubibwira data? Utirije ubugingo bwanjye sinakugambanira. Uwera we nk'ubu mbigire nte? Shenge nicyo utinya kumbwira. Nigeze ubugingo bwawe ndabura ubwa mama mbigire nte se? Hitamo neza aho kuba umubyeyi wawe umuvandimwe. Umutwaro mvuno nuko nshaka kubakiza mwembi. Ibyo ushaka ntiwabishobora. Bika mu mutima wawe Imana yitegekere. We genda wipfire. Murabeho mvanye urukundo rudashoboka. Shenge uratume nshavura. Werera ndakumva ugomba gukunda nyoko rwose. Uko ari mubi kose yarakubyaye. Ngiye kubikubwira. Uramenye ndi umuvandimwe sinzakunganira nyoko. We ipfire kubyarwa birakomeye. Ndakumva rwose. Nta kibaho umuntu yagurana nyina. We koko urapfuye. Dataraje birabaye. Ntahandi tuzahurira. Murabeho. Yewe ntibishoboka. Sinzabaho nyuma yawe. Niba kohera ndakwiyahura hejuru turahwana nk'amazi. Ruhanga kwibuka wamubonye? Kwibuka ashobora kuba yiyahuye. Ngo abantu bamubonye ameze nk'umusazi ku mugezi wa Rubyiro. Simbyumva. Icyaha cye kirakomeye. Yaba yihajyana kwiburiye. Wese wana gutumye byagenze bite Nkundabaga? Insinzi yabuze. Uzagaro ntizatuvamo. Ishyano rikiri ku musozi. Nicyo bapfumu bose mubamenera nk'impinga. Sigaho databuja. Nta musozi utagira abahanuzi. Sigara ku ntebe yabukunze.
nzahara ubutwara ho kwihekura. databuja ijambo ryawe riguranye umwana wiyandaritse. ngo njyewe nayiyandaritse. Ukunda kwibuka. Tawe mbabarira ntibikwiye ko nkwambura icyubahiro. Urabyiboneye databuja, Uwera akunda kwibuka rwose, ariko aratinya ntashaka gushira isoni imbere yawe. Gukunda no kwiyandarika ntibihwanye. Icyaha cy'Uwera ndumva ari icyo. Yarakunza kura amakungu. None se ntidushobora kugira imbabazi? Byari byo, ariko abaturage barashaka imvura. Ruzagaya rwose irabarimbije. Reka tugire imbabazi, twe dutegereje imfashanyo. Imfashanyo nayo ni nkeya, ntizabuza abaturage kubabara. Imvura izagwa, ndabona igicu kibunga mu kirere cy'ubunyabungo. Reka dutegereze. Yewe imvura isanzwe ko bikarenga, ikibitera cyaragaragaye kurishyana mu gihugu. Uwera apfuye, iriya mvura ntigo wambwira iki? Kuba umutware mwiza, wakoze umurimo wawe, ko witanze utizigama ngo utabare Rwanda. Kumva urusaku mu mahoro. Databuja, abaturage baje kukwibariza, bamaze kurambirwa. Hagarara imbere yabo, ubona ibintu bisigaye bikomeye. Nimujye kohera Uwera. niba mwohera ndamwiyegura hejuru. Nimugende mukingirane ku ndiho. Kandi mutegereje itegeko ryo kohera Uwera. Databuja ariko Uwera. Wowe sigara hano, umbwire icyo utekereza. Nabuja araje. Ibyo narengeye kuvuga arabizi. Ibiki? Kwibuka n'abahumanyije Uwera. Nibyo rwose nanjye niko mbizi. Niko wa mugore we. Ukunda Uwera? Ndamukunda. Uwera si umwana wawe. Biragaragara. Nkunda Uwera uretse kutanyizera. Mva mu maso. Wumvise ko Mva mu maso. Ikiri mu mutima wawe ndakizi. ariko mbanza mihigo mpore iki rwose. Ndongera gukora imbere yanjye ndagusatura agahanga. Ngusasira Uwera. Ariko se ndaziriki. Mva imbere. Ndabizi unyangira umwana. Napfa ntuzamwishima hejuru. Tuzongera kumugura mbanza mihigo. Ibyo ubimenye. Aha, harabawera. Harya ruha, wari ushaka kumbwira iki? Umbabare databuja, ubwo wabonekana mu bw'ijambo. Narengeye kukubwira ko Ntacyo mbwira. Ihute ujye kuruzi. Wihishe mu rufunzo, urabyumva? muri kise databuja. Ntihagire kandi umuntu ukubona. Ndabyumvise. Ujye aho basanzwe boherera abakobwa batwara inda z'indaro. Urahazi? Ndahazi databuja. Ibona zanzira agatsindwa. Nibohera Uwera, ujye umukure mu ruzi zitaramurya. Nimukuramo se databuja. Numara kumukuramo, ufata ubwato mu cyambu. Urare we mutsi bunyabungu. Ndabyumvise databuja. Niba yari kwibuka nari ntumye. Winga databuja ndagerageza. Nugere bunyabungo, uzajye ku mutware waho hasige Uwera. Ugaruke kumbwira. Nzabikora databuja. Ubutumwa nibanga wapfira igihe ari ngombwa. Nawe nzabubwira databuja. Ngaho genda. Ngiye gutanga itegeko ryo kohera Uwera. Ube wageze ku nkombe z'uruzi kare. Niko kunduho urakora icyo? Data yankingiranye ngo ndakurikira Uwera. Iyo wari umukurikiye nibyo bigukwiye. Ma urampori. Ndapfuye uzicuza ariko ibyo umaze gukora. Yewe. Uri umwana mubi. Inda yakubyaye yari kurutwa nivuyemo. Mawe nagize nti. Ndapfuye uzahurana nyina wundi dini nagucura bufune na buhoro. Uzanyibuka utakimbonye. Mana y'u Rwanda wandinze umuvumo. Kunduho koko urakijijisha. Ariko se nakoze iki? Wangambaniye none se aranyirukanye. Yewe sinjya mu maso ya Rwema rwose ngiye muri Kirimbi. Yewe ma shyira umutima hamwe ntacyo navuze. Ruhanga arantinya nta wundi utari wowe babibwiye mbanza mihigo ko nabekeye Uwera. Nukuri mawe nibibanga ryawe ryo kwica Uwera ryamenyekanye ntabwo ari jewe byaturutse. Ubu ko ari kibwawe ndabuzi kwanze kunyumvira. Hari ubwo ari kuzumvira Jeridi. Ndabaga niwe tubindimwe babarira unkize. Wabaye iki? Nkiza nagambaniwe. Byagenze bite? Ibyanjye byatahuwe mbanza mihigo aranyirukanye. Nicyo umbwira? Nabeshye Uwera none mbanza mihigo yabimenye. Sinkumva. Ninjye wahimbye ikinyoma kigiye kwicisha Uwera. Uwera ntiyakoze ishyano abapfumu baragwiye. Nkiza niba bishoboka bwira mbanza mihigo yisubireho. Wabeshye Uwera? Nabikoze ngiye kubizira.
ntukabeho igikorwa cyawe ntigikwiye mwene Rwema rwose oya gira ko tuvinde imwe we uzambuza mihigo kohera wera itegeko ryatanzwe ryarangiye abagiye kohera wera ubu ngubu rwose banza bageze hari mu kiba cya Bugarama we eho tubabuze ndakwiyambaje Nyirana wicishije wera uhindanyije kwibuka ko ntuguri mu ntoki we mpata ibibazo gerageza ukize wera ndabona imbabazi nahingukane rwose imbere ambanza mihigo ntubwira ko namugiraga inama hejuru y'ikinyoma urabona bishoboka bite gerageza akize wera unkiriza ubugingo wemere hano sinagutuma wanyize icyano nakoze none we yose nazongera rwose gutekereza iby'ubugome icuze birakwiye nimugihe wangayishije witesheje agaciro ayowe ndumva nihebye kuki utangije inama mbere gukora ayo marurirwa se sinari kubitinyuka buri mwanya wabaga uri kumwe na mbanza mihigo wataye agaciro wemere igihano ntaba gutabwa ndavuma ishyari ryo gatsindwa niryo ryankoresheje ishyano mbanza mihigo araguhana ye uvuta wongeye ugayisha izina rya Rwema wewe wakigoryo urari inkoreye muri amata ku muntu igitangaza ye ayowe niko kunduho urarizwa niki niba uri data niba ndi umwana nk'abandi niba nanjye unkunda nk'uko wakunda guwera dawe ndagusabye wintera agahinda niki se mwana wanjye ubaye iki wirukanye mama umuhora icyaha cye nzasigarayo ko agiye kwiyahura ngo icyaha ndabizi dawe wabimenye Ruhanga yabikubwiye ibiki se mwana wanjye girire mama imbabazi yabeshye uwera ye ntabwo wera yaratwite uwera yazize ubusa ni mama wamubeshye yashaka kumwicisha kuki utabivuze kese wakagoryiwe dawe niba unkunda ubabarire mama nanze kumugambanira sinari nzi ko Ruhanga genda ubwire nyoko vuba asheze hano ihute ubwire nyoko vuba aze hano uramubabarira se genda umubwire nyitabe vuba none dawe genda humura simwica ubwo yapfuye siruto ntakunda kuza arashaka kwiyahura umusize hehe ari mu mayira abiri ya Bukunzi ari ingingo umuhisi n'umugenzi ngo namwice imvura imuhitiyeho ngaho hoge tugende unyereke ahari hoge tugende ari wenyine yegamiye umusebe yayifashe ku gahanga genda urebe nyoko uwera we yapfuye dore ndabona nkunda abagabo baje reka nsigarane nawe wenda hari icyo aje kumbwira niba uje kubikuwera ubikena nyina ntaho ikinyoma cye cyatahuwe ayimenye ntinze rwose nagerageje gukiza uwera ariko byagenze bite uwera aracyariho asanga bari bamuherekeje bamaze kumwohera sinashoboye rwose kumukiza ngo nazavuga ngo urufunzo nta muntu nta cyabaye byose byari byarangiye nabaye mbura uko ngira rwose yafashe urufunzo ruramuhonga bidatinze uruzira mu cyaro uwera yapfuye urihe mugaragu w'ubwoba ngo nkwiturira we urihe ngo nguture umujinya niki uwera yapfuye uwera uruzi rwamujyanye abantu babonye imvura iguye batangira kukuririmba ndabuzaga ko narinze ukuri wegukana ubutware uhabwe intebe ya Bukunzi maze nawe uzagirwa inama nk'izo wangiriye uyu munsi impinduka databuja ni nakoze byose nagira ngo ndengere rubanda twara Bukunzi maze nawe uzategeka utagira imbabazi guma ku ntebe ya Bukunzi wakoze byose ugaragaza kwikwiye bizavugwa hehe ko kumbaza mihigo yibeshyeye agahana utagira icyaha uri umuntu databuja mwabura intege nkeya sinshobora guhozwa imivi iratemba Bukunzi nk'uko itemba umutima wanjye ariko wigira ikindo mbwira nyina ntaho yanyibitseho urusyo uwera ntiyaratwite itangaje nuko nyina ntaho yahuje ikinyoma n'abapfumu ndica nyina ntaho ndica n'abapfumu n'abavuzi yewe ndabuwanya mama wa Bukunzi uyu munsi mwana wacumuye reke kwiyahura nta zindi nama zawe nkeneye kukwera yatakambye twamugira imbabazi genda se ntacyo nkicuza ibyarangiye ariko sinzi umbona yamaye nkambanza mihigo niki dore kwibuka ari he aje kutubwira iki niko kwibuka ndakwitaba niki cyatumye wiha gukunda umwana w'umutware kandi uri umugaragu
databuja ukunde kose nanjye ndi umuntu. Vuga icyaguteye ukunda Uwera ye kandi ntazimugire. Ariko se nsubize nde? Subize wowe cyangwa nsubize databuja? Subiza ukubajije. Nakunze Uwera databuja kandi nzi ko gukunda atari icyaha. Uterwa inkota ushyizwe mu nkongi. Wantereye umwana umwako. Nta soni. Mugaraga umubi. Birakara databuja. Umukobwa wawe ari. Urukundo rudashoboka twakundanye rwakoze ibitangaza. Uje kunshinyagurira cyangwa urashaka ko nkwica? Rega Uwera ariho turi kumwe. Ahagaze ku muharuro. Nintamubona ntuva hano ndakwica. Ndetse nkundabaga mufate mfate inkota yanjye mwiyicira. Rega databuja ndakwiyicira. Ariho. Ariho. Ndi hano. Singuye se nawe beshya. Ndiho dawe. Wambonaga kubera urwijije ku mugoroba. Uwera mwana wanjye. Uri muzima? Ndi muzima. Ni wowe uvuga? Ahubwo amaso yatukuye, imyenda yatuse, nguhora ukumva ko ari jye. Yewe we, ni wowe koko mwana wanjye. Ndakubonye. Imana ishimwe. Abeshya gase. Imana ishimwe. Nimire kwibuka ahubwo niwe nkesha kuba nkiri. Kwibu? Byagenze bite? Databuja, ubutumwa ndaburangije nshobora kukwibwira. Ndakuzi. Mbwira aho ukukijije Uwera nkugororire. Niho umutwara benyemereye singira icyo ntangaza ntarabona nyirantaho. Namutumije rwose ari hafi kugera hano. Ndetse nguriye. Maze umbwira icyo utekereza. Databuja ariko ntibagiwe ko ushobora guhana no kubabarira. Niko se Kwibu? Ngaho nguye nyokobusha noneho. Komeza noneho twumve. Nitwa Kwibuka. Wacu ni Bunyabungo. Byo bisubiramo turabizi. Noherejwe na mama ngo nzarengera Uwera. Umwanzi namucira icyo nzamucira icyanzu. Nyoko se ninde azuwera ati? Nyirantaho azi mama. Yaje kumaraguzaho mbere ruzaga yurashaka kwica Uwera. Wimbeshya ruwanze n'imiranzi ya Nyamunsi. Mama yise miranzi ya Nyamunsi ashaka gukiza Uwera. Uvuga ibyo wabonye ntugire icyo uhimba. Unyumvira databuja. Mabuja yashatse kwica Uwera kera. Yaje kuraguza mu bikombe by'Ubunyabungo. Atamenye ko miranzi ya Nyamunsi yari nyirasenge w'Uwera. Niko sha. Ushaka kuvuga ibiki? Mama ni nyirakubana. Yarazi kuragura. Yabitewe na nyirantaho. Ye? Bishoboka bite? Nyirakubana ni ukubyara? Ye? Nyirakubana? Wumva mu ntege aracyariho? Niwe rwose aracyariho. Yanyoreje hano Mabuja arabyibuka. Nige mwana rusimutse ngiye guhana na mama. Niko ye? Waruzi ntiwanyibwira? Ni imyaka yose umaze aha? Iyo nza kukwibwira simba nkijije Uwera. Mabuja amenya yari kunyanga kanyicisha. Ibyabaye byose rero wari ubizi? Nari mbizi. Uwera namukuye mu ruzi inkombe zago zitangiye kumuteraterana ngo nazishintse amenyo. Ikinyoma cy'ubugome cya Nyirantaho rukizi? Nari nzi ko ngomba gukiza Uwera gusa. Nakurikiranaga buri munsi Mabuja yamukoreraga byose. Niko se wa mugore we? Uwera rwose yaragutwaye iki cyo kugeza ubushaka kumwica? Naracumuye yego ndabyemera ariko hanini nabitewe nawe. Nakugize nte? Ye? Kugira ngo utekereze kunyicira umwana. Icyanteye umutima mubi nuko nariraga Uwera ntunyizere. Nari kukwizera birenze ko nari ngushatse se? Nkiyemeza kubana nawe nkamugushinga. Nanjye nari niyemeje kubana nawe ariko kuva nagera iwawe wahora guhangayitse utekereza ko ubwo ntari nyina w'Uwera ngomba kumugirira nabi. Wifuzaga none ko ntera gati mu ryinyo rero? Ntibagirwa ko Uwera ari imfubyi. Guhora ubitekereza ukabinyereka nicyo cyambujije amahoro. Wari waranshatse umwunzo wari kunyizera. Kuki utabimbwiye ahubwo ahitamo kwica Uwera? Ibuka narabikubwiraga ukavuga ngo naya nyina wundi. Oya simbyumva bishoboka. Oya rwose byumve warananizaga. Wari uzi neza ko ntari nyina w'Uwera ariko ugashaka ko munganira nyina. None se kuki utabigerageje? Yewe ntaho ungana nyina w'umuntu ntaho nabibonye. Kuki utangishije inama niwe? Nkugisha inama utaranyizeraga. Kuva unshatse ntiwigeze umenya ko ngomba kuba umugore wizerwa ntagombye kuba nyina w'Uwera. Ni hahandi hawe ndaguhana. Simaga n'icyaha cyanjye rwose ariko rero nkwiye imbabazi. Natekereje kwica ni bibi. Nanjye namagorwa yo kurera umwana wundi yabinteye. Ndagitangaze niko se nkundabaga. Ubu urabivugaho iki koko? Ari wari na Nyirantaho. Mwese muri mukuri. Uzabwe impungenge uzi ko yari imfubyi. Nyirantaho nawe azabura akantu abonye ufite impungenge. Nyirantaho rero nta cyaha afite. Icyaha cya Nyirantaho nuko yatekereje kwica. Ingorane zariho mwembi mwari muzizi. Ari kujya inama mukazikemura. Niko mbyumva.
nyirana urananiye ubugome bwawe buhanaguye icyizere nakugiriraga birarangiye nyine bose ndasaba imbabazi sinatera kundi uhora agahinda ubundi warukwiye gupfa ncibye imbabazi mpawe ndakubabariye ariko ndaguhana guhera none wamburwa icyubahiro cya Mukambazamihigo ariko rero databuja ntiwirirwe unyimvuguruza ntabyo unyingingamo narangije nikuwe niki wendaga kumbwira ubw'uburakari bwinshi bwambuzaga kukumva ngiye kukubwira ko umuntu yampamagariye ku iriba rya Bukunzi. Umuntu yampamagaye yari yihinduranyije ambwira ko ari bumbere icyanzu umwanzi aciye icyobo. ntiwashoboye kumumenya? Ntabwo namumenye. Reka ntimwibaze byinshi. Uwo muntu nta wundi yaryewe. Kwibu ukijije wera umwanzi yaramuciriye icyobo. Nanjye byaranduhije nagombye kwiyoberanya nemeye ko umugaragu ndi imfura. Kwibuka rero icyanzu cy'Imana wabaye imfura koko wabaye umugaragu mwiza. Ni koko kiba niba nashoboye gukiza uwera ni kubw'Imana si kubwanjye. Nta kintu nakugororera. Kwibu nguhaye uwera azakubera umufasha. Ndamwishimiye. Uwera mwana wanjye nguhaye kwibuka uzamwubahe azagukamire. Ndamushimiye rwose. Amaherezo yaruzagayura yageze pe. Nkundabaga nakubwira abaturage babukunzi bose batyaza amasuka yabo. Yego ye. Buri wese ahabwa icyati uwazi itegeko ahabwa igihano. Ndabyumvise databuja. Kwibu ndakwitaba uri icyanzu Imana yaciriye uwera ngwino njye kugushimira mu gitaramo. Urakoze rwose. Nibyo koko. Urakoze.